Yewe mu yewe Kevine! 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 Tuza bro, tuza bro. Kevine! Tuza bro. Kevin! Injira ntabwo wakinze. Sabrina, kuranga urimo urakora iki? Urabona ndi kuhakora iki musore? Sabrina, kuranga uri kuhakora iki? Urabona ndi kuhakora iki? Kandi nanjye ibyo ndi kukubaza nyiranga uri kuhakora iki? Sabrina, kutansubiza bimeze bite? Ubizi ibyo ndi gukora hano birakureba. Kubera iki bitandeba saba? Kubera iki bitandeba? Erega uri mu nshingano zanjye. Mu nshingano zawe nkande? Njye ndi boyfriend wawe. Sibyo? Boyfriend? Njye mba ngomba kumenya ahantu wagiye, wahagiye ryari, byagenze gute. Aha ngaha ni bambwiye ko ngomba kuhazana telefone. Hano uri kuhakora iki? Icyo kintu uri kukubaza. Nyine icyo ngicyo kirakureba. Okay. Ngaho mbwira, aha ngaha mwahageze gute? Njyewe wambwiye ko uri mu rugo. Nta kimwe kikureba. Ndi mu rugo, se uri mu rugo, ngo ndi ku muhanda. Ese Sabrina, kubera icyo nsuzugura? Nuko ngukunda cyane ngakabya. Sabrina, kubera icyo nsuzugura? Ubwo uriba. Muri essence uri kwikuriramo ukiyumva ngo kubera iki musuzugura, ngo ngorezana ngakabya. Urukundo rwawe rumara iki kwanza? Sabrina, ibi byose nkora mbikora ku bwawe, ku rukundo rwanjye nawe, nicyo kintu gituma mbikora ibi byose. Sibyo? Inyiturano unyiha kunsuzugura kuri runo rwego. Sabrina, buri kimwe cyose ndakigerageza kugira ngo byibura ejo hazabashe kuba hagenda neza. Sabrina, hano hantu uri kuhakora iki? Musigana kimwe kikureba. Ikindi nazakubwiza ukuri. Ndambiwe gukundana n'umuhungu w'umukene, umuhungu utankorera inzara, umuhungu utankorera imisatsi, umuhungu utanyishyurira inzu, umuhungu ntavuga ngo ngiye ahanga njyane. I'm tired of it. Sabrina, nibi ngibi ukurikiye. Babarira ibyo ntabwo twabivuganye ko tutazajya tubivugaho. Okay, ejo nzakuzanira n'ahandi dukeke, sibyo? Oya man, njye rero iki ikibazo cyawe nuko ibintu nkubwira uragenda ukabicisha mu gutwi kumwe ukabihingutsa mu kundi. Oya, mba nabyumvise kandi biba bindimo, nzabikora pe, nzajya mbikora. Nuko naninze ngasanga waryamye. Aya. None ese ubundi ubu aka kantu wakaguze? Shaka winesha umutwe. Ese aka kantu wakaguze? Uragenda nzi ntakambaye. Oya, ibintu byawe kandi ubwo wabona ngo ari twa dusore ngo twagiye ngo tukaguha mu gifu. Akantu dudu. Kandi wabona atararije. Harya batwitarije, batwita ibiki? Mana yanjye. Ibintu byawe uragenda ukagutuburira. Bawinesha umutwe, buri munsi tuzaza twicara ku meza muri ibibazo byinshi. Nakumbaza basi nkomeze ne ku kazi meze gute. Nyereka telefone yawe niyo. Nyereka boyfriend. Nayicaginze sheri, nayicaginze. Nyereka boyfriend wawe. Ndetse kudaheruka kumunyereka. Nzamukwereka nawe. Kandi uwabona ari agasore niba ari akajama kubufu, nyereka ngo ubwize ukuri. Ariko mana yanjye, abakobwa bo muri iyi myaka. Mbwira kuva ryari? Sabrina, ni ikihe kintu, ni igiki ntakoze kugira ngo nkwereke ko ngukunda, nkwereke urukundo ngukunda? Kuba ndi umukene ntabwo aricyo bivuze ngo unsuzugure kuri runo rwego. Sabrina, ni igiki ntakoze? Hano uri kuhakora iki? Nibyo gutumye ibyo uzanye? No, ntabwo ari we wantu. Hano hantu uri kuhakora iki? Nicyo kintu ndi kukubaza. Ko iki kitandeba? Ko iki kitandeba? Kikureba nkande? Kikureba nkande? Njye ndi boyfriend wawe. Ko iki utama ako gaciro? Ko nakagwaye wagakoresheje iki? Okay, nta kibazo, sibyo? Ubwo se wowe sheri wawe yameze ate ko nawe urakaca amakara? Nawe niko abasaza rero bari kumubwira. Njyewe ni ukuvuga ngo ibintu by'abashenge ndacyari umwana. Uracyari umwana nyine, ugomba kwita ku masomo yawe, nta kindi nshaka ko wita. Nyine ndashaka ko ugereka agasheri kawe. Nyumvira ibintu wibereyemo nkaho wambwiye ati basi mfite etide nshaka kumfasha. Ariko njyewe ibintu narabihaze. Etide toujours etide. Etide se niyo nshinga nintiga se bizakumarira. Kevin, mbabarira ungabanyeho amagambo. Mbwira amakuru yo ku ishuri urekere kumbaza iby'abasheri banjye. Nawe ntukaneshe umutwe. Ubuse we ko wize uhembwa angahe? Ahembwa se birakureba. Ahubwo rero reka nkubwize. Ahembwa se singutunze sheri. Oya reka nkubwize. Ababyeyi bacu se kuko baba hanze rero ukumva ko ngari we niba kohereza amafaranga. Ahubwo reka nkubwize ukuri, nkeneye inkweto, nkeneye imyenda, nkeneye reka nkubwire. Nta kindi wibagiwe. Ndaguha akalisite. Nta kibazo, genda wandike ku gapapuro. Reka nkubwire ikintu cya mbere cyihutirwa. Ku ishuri bamereye nabi, minerivare. Ntabwo mbaryama, sinshobora kwiga. Kerive, ngwino, Kerive, iki ni iki, sohoka, sohoka, dufite aka. Icyo kintu nicyo cyari kimangayikishije rero. Ngo minerivare, ngo minerivare, ngeze njye nishyura minerivare. None si ibyo byose waba wabimbwiye? Kuba uri kumbaza iby'abasheri banjye nakubwiye. Wiruka, sinirirwa mbibona hano ngo baguparika ngo amasaa sita z'ijoro. None mba mvuye mu kazi. Nzaguteza umunsi umwe nzakurikodinga turiya dusore tukudepoza hano tukudeplasa. Mbyereke mama. Ni lift baba bampaye. Reka. Ariko lift itera inda. Hari urabona mfite. Mugiriye inama. Hari urabona nyine mfite. Gusa nyine reka nkubwire sibyo. Nifite amafaranga makeya ndaza kuyaguha wishyuye igice. Sabrina, ni umutima wanjye uri kubabaza, ni umutima ugukunda uri kugira gutya. Umva ibyo waje kureba. Chérie, ça va? Désolé, quoi, utinze hanze cyane. Nari gusinya byari. Nakomeje gutegereza nakuze. Sibyarangiye se tugende. Ahubwo mwishyura. Sabrina. Amafaranga turaguha kuri telefone nta kibazo. Wagenda. Oh, wongera umukingurire. Tugende bebe. Boss wanjye ntabwo tuziranye. Nta n'ikintu turi kuvuga. Tugendere. Icyo kibazo ziba. Tugendere. Sabrina, kubera icyo utabasha kunyumva. Kubera icyo utabasha kunyumva. Niba waje kunsuzuguza. Udutisha amafaranga, urukundo gukunda urugura amafaranga. Sabrina. Unafite ikihe kibazo yo? Ahubwo se izina ryanjye warimenye gute? Ni sheri wanjye. Ngweke? Ni urukundo rwawe. Uri gukina narwo. Wait. Ngo? Ariko ubundi ba sister ngere reka mubwize ukuri. Ndambiwe ibintu bya byo kwirirwa untonganya, noneho ngo wavuye ku ishuri ngo amasomo ngo byagenze gute ngo ibiki n'ibiki. None se ubugira mu wazi iki? Ntabwo nshaka kubyumva. Mba nshaka nyine kumenya niba wese uranshinze. Wowe uranshinze. Yego ndi musaza wawe ariko ntabwo cyaza reka nkubwire mfite abasaza banjye babiri bameze nkawe nazasara. Njye rero reka nkubwire ibintu byose unyibwirisha amafaranga ndayakeneye. Kevin winesha umutwe. Ejo ndaguhereza amafaranga ugende wishyura igice andi nzayaguha ejo boss yayampaye. Nzanire ndishise basi. Kuba nta mafaranga mfite ntabwo aribyo byatuma munsuzugura. No, I don't know him. Mister, mbona urenga. Sohoka se vuba vuba. Sabrina, Sabrina, ubu koko Sabrina, Sabrina, ubu koko Sabrina. Ubu koko undutisha amafaranga. Toka, toka. Wande. Sabrina, ibintu uzabyita. Bona urenga. Bona urenga. Wongera ufunge. Stupid. Babe. Soka. Kadogo, sora inana yim. Soka pupa. Musinga, ndabizi urankunda pe, kandi nanjye ndagukunda, gusa urwo nkunda ntabwo rushoboka kuko nta mafaranga ufite, nta buzima ufite, ntabwo nakurira mu buzima bubi ngo nzanabusaziremo. Mbabarire, mbabarire pe. Kandi cyane nanjye sinjye. Baby. Baby. Jesus. Iminota ibiri usinzira wicaye se? Oya, meze neza ntariwe. Do you know what's wrong? Nothing. Are you sure? Yeah, really? Nothing. I was watching something there. Yeah. You sure about that? Yeah, I'm sure. I'm okay. Then uri kureba iki se? Okay. Oh, Super Bowl. I never sleep, my G, that's my story. Oh my God. Hello. Hello. Ugeze hano gute? Nakomanze mu room nyikorera ndinjira. Ko nakuzi se nkaba n'ibindi cyumba ntabwo namenye ko hano hari umuntu. Namenye ndi inshuti ya Kelvin. Uri inshuti? Ya Kelvin. Hana yanjye. Ese ndo kwinjije hano? Je nakomanze mvura umuntu nyingurira okay kaninjire wenda. Sorry. Nari ndi mu cyumba ntabwo nakumva umuryango. Nzi ko Kelvin ari. Nagaraza? Je nicaye ntabwo ngeze mbona umuntu. Twari tugeze amasaha ataraza. Sinzi. Nase witwa nde? Njye nitwa Emery. Nkaba ndi inshuti ya Kelvin nyine. Wamushakiraga iki? Inshuti yanjye twari twafitanye gahunda namenye ngo nze kuza mu rugo murebe nyine. Ubwo nuko nabonye atari gufata telefone ndavuga okay. dufitanye gahunda, reka nze muri wenda wasanga ari utuntu arimo turi buvugane. Nanjye mu kanya namuhamagaye niyitaba ngira wenda ari kureba filimi cyangwa se araryamye sinzi. Kumbe waje unihana karibu. Nakomanze mbura umuntu unyakira ndavuga ati okay, wasanga bari mu bindi, reka nicare wenda aho bari buze bari bunyakire nta kibazo. Mana yanjye urankanze no kuri kwimana ntabwo nakubeshya, urankanze pe, numvaga umutima ugiye kumvamo. Okay, sorry kabisa mutwihangane. Nase ubwo iyo tutaza wari bubigenze gute? Nikomeza kumuhamagara indaya natakitaba ukongera ugasohoka nkataha. Sinari namenye ko hano hinjiye umuntu kandi byitwa ndi mu rugo. Ntabwo nari bujye mu cyumba, sinari burenge muri salo, ubwo sinari kubigenza gute? Byari ibyo ngibyo nta kundi kabisa. Mwari muri aho ariko? Tumeze neza hose. Natwe turebye ni neza nta kibazo, tumeze neza. Okay, hano nari ndi kunywa akantu katugasangira. Nta kibazo mwakoze. Oya, umwana usuzuma kandi. Nta kibazo. Okay, basigaye ataha amasaha atinze, sinzi ibintu asigaye abamo, nimba ari amashuri, niba ari iki, sinzi ibintu aba arimo, yaranshanze. Kandi sinamubaza ni umufungamutwe ntabwo yansubiza. Okay. Nzi ko ngiye ari mu rugo. Sha nawe uhari kabisa. Yagiye na kare cyane, nari nzi ko yaje. Sinzi. Niyo mpamvu nari nigiriye mu byanjye. Nese nawe ntabwo ari kukwitaba? Ntabwo ari kwitaba, sinzi. Haciye nk'iminota 5 muhamagaye ntiyitaba, sinzi ikibazo afite. Ubwo ntabwo se ntibiteye ikibazo? Siko mbona amasaha akuze ahubwo. Ko mbona amasaha akuze nta kuntu washaka ukuntu utaha hama akazagaruka wenda yaje. Okay, nabyo nta kibazo. Ko ndamuzi amaze iminsi ataha atinze, yagukerereza cyane niyo mpamvu mwana mufitanye gahunda. Okay, nta kibazo ubwo nzagaruka ubutaha kandi mwakoze kutwakira. Oya nta kibazo. Ariko ubutaha uzajya ubanza ukomange cyane ko urankanze pe. Okay. Ndaza kumubwira ko ari umuntu wamushatse. Nta kibazo. Harya ngo ndamubwira ko ari nde? Mubwire Emery ari we. Sana urakoze. Kevin, zana amazi, zana amazi. Zana amazi, Kevin! Uri kumbona? Uri kunyumva? No! Relax. Tuza, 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 tuza. Tuza tuguhe amazi. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Okay, ngaho tuza. Uri kumwe natwe humura. Uri kumwe natwe, banza umere neza, ndaza kukubwira ahantu turi, sibyo? Ndihehe? Uri iwacu, uri iwacu. Urinde? Uzamenya. Uzamenya nta kibazo, sibyo? Urinde? Uzamenya, nitwa Kevin. None se wowe urinde? Hano nahageze gute? Uri ku izina ryawe? Witwa nde? Nitwa Musinga. Okay, Musinga nyumva neza, sibyo? Wakoze impanuka. Twaragutabaye tukuzana hano mu rugo hamwe natwe. Kandi ahantu uri uratekanye, sibyo? Uraza kumera neza. Ntabwo wavugaga, twari turi muri saa twumva nyine uravuze, sibyo? Maze igihe kingana iki? Amezi 3. No. Ubaye iki se kuri kurira? Ngatuza, sibyo? Kevin! Kevin! Reka kutuzanira amazi, sibyo? Sibyo? Ngawirira. Warababaye cyane, biragaragara, sibyo? Ni njyewe. Njye nakuzanye uri mu rugo, sibyo? No! Tuza, ntabwo uramera neza. Mana nyagasani. Ikibazo Imana ishimwe kuba wenda basi ukangutse. Ninde wanzanye? Ni njye nakuzanye. Tuza, sibyo? Nta muntu wigeze unshaka. Nta n'umwe. Nta n'umwe wigeze ukumbaza. Nta n'umwe. Nta mukobwa wigeze uza kunshaka hano. Nta mukobwa nigeze mbona. Nagusanze mu nzira mvuye mu kazi, Nsanga nyine wakoze impanuka uri wenyine nibwo nakuze. Oya. Ngaho dukamuhamara. Yego. Kubabara umugongo.